ira ikintu bita social concrete no kuvuga ngo nubu ngubu nuko imvura yahagaze donc yabaye nyinshi nari ndimo ndubaka inzu ebyiri ziki z'abaturage bagomba kubamo kuzubaka ndabyo reka nsoze nyine reka nsoze kugira ngo kuko hari igihe ushobora guhera kuri kimwe wahagaze ku cy'umuntu ari ku defendinga ntago hanga turi kuburana yenda kwanga ngo ngombe ndi iki sibyo uya njewe yaje ashaka sibyo ashakaho iyo nkuru duhuriye hano tugiye kwicara hariya no kuvuga ngo icyo twavuganye uwo mudamu yampamagaye mubwira nti namaze guhagarara sibyo ntago ubu ngubu nshobora kugira gute kuba ndimo nkomeza kugira ngo abantu babumbe amatafari muri imvura ntibyakunda none uyu ariho uyu byahereyeho arambwiye ati ndamubwira nti ubu ngubu mfite abantu barimo gukora ari cyo nakweretse aka kavido narimo nkwereka hari abantu bageze kuri 100 angahe barimo bakora ariko nashaka kugira ngo bigende bibanze bitandukane na n'inkuru ya mbere ivuga ko hari ibyo ndimo gukora kuri ADPR nge na radivayivetinze ndagenda ntangira gukoresha abantu mu buryo buratizana n'amaboko nabwe ariko abo bantu kugira ngo bafate batinde nuko uba ufite ibyo urimo kubakoresha habayeho akantu gatoya sibyo ko kuvugana nawe ahita afata arambwiye ati ibi bintu byawe dushobora kugera gute kubyamamaza urabyumva so nyuma yaho ntabwo njyewe nari kugera gute nari guhera kuvuga ngo arimo kwamamaza ari naho nyuma yaho namaze kubona izi nkuru uko zigenda zikurikirana abonye eida ntabwo nasobanukiwe impamvu yabyo n'impamvu njyewe tariki namuhamagaye kuri tariki 11 sibyo ariho mubwira nti ndarwaye ariho nshaka kugira ngo nanasoreze ku byo ndimo mvuga none ahangaha ndamubwira nti ndarwaye ntabwo nigeze mboneka sibyo ari nabwo yashyizeho nari namaze kubonaho ko iyi check nari ndimo njya mu kazi sibyo ndamubwira nti icyo gihe ndumva hari n'abanyamakuru nk'ababiri bampamagaye ndamubwira rero ibintu byo kujya umuntu ahamagara akagufata amakuru y'ibintu atareba ibyo ntabwo ari byo namwe ushaka amakuru wese naze agere kuri tele ndavuga rero aho ibintu bigeze ushaka amakuru aze kuri tele ambaze ikijyanye n'ibyo ndi gukora akireba n'amaso yiwe naryumvise mu ntuzo kuri YouTube aribyo arimo agenda abisobanura njyewe ntago nari kuvuga ngo amafaranga 100,000 buri cyumweru sibyo ntago nari kumuha amafaranga 100,000 iyo kuvuga ngo ari kunyamamaza naziriya nkuru zari zasohotse ese ko ari wowe ndashaka kubaze Toma reka mbanze ngusobanurire Toma hari hano icyo twagamije ni uko yatanze ikirego asaba kurenganurwa ku nkuru zamuritse ndumva twakomeza iyo sosiyete ibyo kubaza ni byinshi ngo ariko naza gushaka undi mwanya aba babiri wowe wagiranye ikibazo cyangwa imikoranire na ADPR Gatera yajemo nk'umunyamakuru ubwo mwari abantu babiri wowe na ADPR hajemo Gatera nk'umunyamakuru birangiye hazamo n'izindi nzego zirimo RIB ziri mu rwego rw'umuvunyi nyinshi izo zindi zose zisigaye ni wowe wazigiyeho impamvu wazigiyeho ni uko wumvaga umunyamakuru witwa Gatera ashobora kuba akurenganya cyangwa akwandikaho ibitari byo izo nzego warazengurutse none uyu munsi watekereje guhindukira ukaza mu rwego Gatera abarizwamo rw'abanyamakuru icyo hano bashobora kugukorera ni ukuguhuza na Gatera ibyumvikanye nabi cyangwa ibyabaye gukorana nabi
bigahinduka bikaba byiza ariko nkuko babikubwiye nyine hano ntabwo ari urukiko none impamvu yakuzanya ni tutavuga ibijya mu mpamvu yakuzanya ntacyo turi bube tuvuga rwa dutu mwanya w'abantu bose baraho ibyakuzanya ha nyuma y'izo nzego zindi kuba zigiyemo kandi zifite ububasha sibyo none uyu munsi niba turaha batubwiye gusa ku cyakuzanye hanyuma gatera nako akubwira uko abyumva izo kuko izo detail ibyo bintu byose baprintinze ndakubwiza ukuri uretse no kuba dutumwanya umuntu wicaye hari ubwa mbere ahuye nami ntashobora kugira icyo akura murabivuga tukumva ari nka filime y'igishinwa arakoze cyane atugaruye mu kiganiro kuko twari twarengere kuko ndumva buri wese twari twagiye muri detail za buri kintu ngiye kuko icyo nandikiye ibaruwa ndumva nayanditse ejo ariko hano nibo nabo nongera kuvuga ngo mubyumve neza nabo barampamagaye banyandikiye ngira ngo n'uyu mudamu yaranyandikiye ati umuyobozi arashaka kugira ngo muvugane ndetse nari nanamubwiye nti ngiye nabyihoreye kugira ngo niba ari ukwandika yandike mfite ibyo ndimo gukora ariko birambangamiye ndavuga nti nahereye kuri iki ngiki ngenda ngaragaza kuri buri kimwe ibyo nasobanuye ni ibi ngibi ngiye rero icyo nshaka kugira ngo bisobanuke neza nuko ari nabyo natangiye mbaza Gatera ari nabyo ngiyewe navuze ngo inzego zuzagiyemo wenda mudufashe kuko ngiye ntago ari naho nahereye ntangira mubaza nambwiye nti ntago ari ngiye urahamagaye Gatera ntago ari nangiye uri kumuha fanta kandi na fanta yayimbajije ntagize gute nta tutaranavugana nibyo bindi byose byabaye nyuma yuko we arimo mu kiganiro avuga ngo agiye kumvuga neza mushakire fanta navuga nti rero ishobora kuba ari wenda turahanga hamwese ndabona harimo n'abakuze cyane ushobora kuba mu itangazamakuru cyangwa no mu mirimo isanzwe n'ubundi bunanaribonye niba koko umuntu ashingiye ku byo ngewe nari ndimo mvuga ku nkuru ya mbere yenda n'iya kabiri n'iya gatatu n'iya kane n'iya gatanu yenda namaze gutanga ibimenyetso numvaga ko ngewe ndi kavati yenda ADPR niki nibyo nabimenyeyeho nyuma yuko inkuru yamaze kurangiza numvaga mwadufasha ku kintu kimwe niba koko nari nkwiriye kumuha fanta na nyuma ya fanta nari nkwiriye kuba nakwandikaho izo nkuru zitandukanye nizo nibyo ngewe nari namuhaye ndumva aricyo kintu nadufasha ngo ngewe nyuma yo kwandika izi nkuru nyuma yuko anyatse fanta sinyimuhe ngakoresha izo nzira zose nk'uko nawe abivuga ngewe nahise ngira gute nahise mpagarara ntacyo nkeneye rwose urumva oya ku nkuru zijyanye no kwandikwa ni ukuvuga ngo izi nkuru icyo mvuga ni ugukomeza kunyandikaho ibitari byo nuko icyo ngewe nsaba ni uko hakwandikwa inkuru ijyanye n'ukuri ku kibazo cyanjye na ADPR gusa inkuru ijyanye n'ibimenyetso natanze nta kindi kuko kwandika byo nta nubwo wabuze abantu se kwandika kuko abanyamakuru niwo mwuga wabo ibyo uvuga ni ukuri ndavuga nti iyi nkuru ijyanye n'ibimenyetso natanze nuko ikibazo kiri mu rukiko numva aricyo ari byo abantu bakwiriye gushingiraho nta kindi nawe yambwira niba hari aho ngewe numva nararengereye oya nabivuze ni umuvunyi ni urwego rw'umuvunyi nge nabivuze ntabwo nzi amazina iyo utabaye urwego umuntu aza nk'urwego byizwe nabyo
Hoya icyo navuga aho ngaho sibyo bisinse icyo nje shobora kuvuga sibyo nje ngendiye kubyo nawe namaze gutanga sibyo nibyo yari yasabye ko arifanta numva ko ntakwiriye kumuha fanta njewe angaha imbere yanyu muri aka kanya sibyo nje numvaga ko ntakomba kuba namuha fanta nitabaje inzego zibishinzwe zibigize gute ngiye ku giti cyanjye pasona ntabwo gatere nitwe tuziranye nta n'ikibazo twari dufitanye rwose nambabarira ariko njye ntago nta kindi twe tuziranye ubwo yasi neza ngewe ikibazo yenda nabaza aho yenda batoya ngewe nitwa na Kristo ko uvuga ko yagusabye fanta ukajya kumuvunyi aho yenda niho numva ntari gusobanukirwa yewe impamvu nagiye kumuvunyi nuko yasabye fanta sibyo nari muhaye nyuma y'inkuru nari namuhaye amakuru y'ukuri hasohotse indi nkuru itandukanye pe tubyumvikana aha ngaha muyirebe buri muntu urimo buri muntu wese afashe inkuru akareba inkuru ya mbere ya tariki eshatu bagafata n'inkuru yasohoye kuri tariki cumi n'esheshatu biratandukanye namuhaye fanta niho hari niho hantu hari ikibazo izo mpapuro zishobora kuba n'izo wenda ziri ku ruhande iwe nk'igitangazamakuru iyo bicaye bagiye gutangaza inkuru hari ibyo bagenderaho ushobora no kuvanga ibyo uri kuvuga ngo atangaza ni ukuri yabitangaza akaba ari bwavuga ikibazo kinini kuruta ikiriho ahubwo icyabayeho kitagagombye kubaho wari kumubwira uti tuvugisha ukuri tuve hano wari kumubwira uti iyo fanta ntayo mfite cyangwa se niba nanayifite ntacyo mbona cyatuma nguha iyo fanta ariko gufata umuntu w'umugabo ufite abana uri kugira gute birangire tukongera tena tugasubira muri ntuza y'inyuma yenda kuri context nk'uko wabibajije njyewe hepfo amaze kubivuga navuze ngo tugomba gukora akazi buri muntu agomba gukora akazi ke kuko akazi kanjye sibyo nake biratandukanye ni ukuvuga ngo we yagombaga gukora ibye niho akura fanta yiwe nanjye niho mbora niho ariho natangiye mvuga nti niho kuko ari njyewe utari wamuzanye sibyo ntabwo ari njyewe uramuzanye muri ako kazi ariko nagira ubundi mbere yuko ujya no ku muvunyi kugira ngo ushake iyo fanta kandi nyeka ko utari uyibuze kubera ko wabonaga inkuru zirimo zisohoka zitakunejeje ugomba kwitabaza uru rwego wagezemo mbere yuko ujya ku muvunyi ariko kuko ibyo byarangiye reka tugaruke hano harakubaje ati ubundi ni icyo ushaka aha ngaha uravuga uti ntacyo nshaka kandi wazanye ikirego yazanye ikirego reka mbanze ndangize yazanye ikirego twe twumvaga ko icyakagombye kuba aha ngaha ari ukugira ngo baguhuze na Gatera musabane imbabazi ikibazo kirangire ibyo bya fanta ibyo by'amafaranga byo tukabyihorera koko Gatera uravuga ko yakwanditseho inkuru nyinshi kandi usibye na Gatera hari n'izindi wanditsweho hari n'izindi wanditsweho wenda nabwo uzagira igihe cyo kubazamo kandi hari n'izindi zizandikwa nkumva rero cyakagombye kuba cyiza aho kugira ngo habeho guterana amagambo wiyambaje urwego ufite icyo urusaba kugira ngo ruguze na Gatera kandi ikindi kigendeho urwego ntabwo ruburanishe ni ukugira ngo rubunge ikibazo kiri hagati yanyu kirangire nkumva ariyo nzira twakagombye gukomerezamo aho kugira ngo ugaruke mu bya kera Gatera kubwira ati nanjye twari twumvikanye ibi kandi wa mugani ugiye kureba uko mu kazi kawe ukora nawe ufite uko akora ntukike ko izo nkuru yandika yazandikira ubuntu yenda bimushobora kuba mutarabyumvikanyeho ngo mubishyire mu nyandiko ariko nkumva icyakabaye cyiza tugendere ku cyo mushaka hagati yanyu mwembi urwego rugomba kubahuza kugira ngo icyo kiboneke aho kugira ngo mugaruke mu bya kera uko murakoze Thank you.
hari byo numvishije hari ubyo twabyumvishije ariko ntabwo twabyumvishije mu ntangiriro ndasa nk'abasubiza inyuma ho gatoya uburyo bugaragara uko twabyumvishije dusa nk'aho shingiro ku ntangiriro y'izi nkuru hari icyo bari bavuganye wenda shingiro yashatse gatoya kugira ngo amuhamamaze ni uko twe turi kubyumva haba ntiharajya ngo mbaze badusobanurire neza aho hantu ese shingiro koko shingiro mu ntangiriro yaba yabaye kuri telefone ni wowe watangiye uhakazi gatera ese ni guhera tuwayifata cyane cyane aho twahaye agaciro ni guhera ku bya bihumbi ijana ariko ibyo bihumbi ijana hari aho byaturutse ese shingiro niwe wahaye akazi gatera ku ntangiriro yaba no kuri telefone bataranabonana yaba niki ibyo ni ibyo tubaze tumenye neza ikindi cya kabiri nshaka kubaza ni ukuvuga ngo impamvu aho ndashaka nk'uwenda nk'uvugira shingiro impamvu kuba ibyo bihumbi ijana kuko niho nabonye mwibanze shingiro nawe ko bati ntabwo nagomba kuyaguha impamvu naganye inzego z'ubuyobozi ni uko nta kazi nari naguhaye ese koko baba babyemeranywaho kimwe n'agatera niyo ushaka kubaza agatera kuri ako kantu twaraganiriye arambwira igikondo arambwira ati hari abantu muri ADPR batanga amakuru atari yo n'ibiki ati genda rwemeza mirimo inkuru nka ziriya zishobora gusenya ibikorwa byanjye atahubwo genda mfite ibikorwa byinshi wakwandikaho inkuru ukanishyura ati rwose buri muntu arakora kugira ngo abeho abone amafaranga genda ndavuga ibyo yambwiye ntabwo ugiye naje hano kubeshya nk'uko arimo kubabeshya niyo mpamvu turimo no gutinda hano arimo kubabeshya akavangavanga ibintu ntabwo arimo kuvugisha ukuri arambwira ngo afite ibikorwa byinshi twakwandikaho yego nibwo bwa mbere twari tubonanye yego nta nkuru n'imwe yari yagasohotse urumva nta nkuru n'imwe yari yasohotse reka ndangize noneho twavuye aho ngaho twemeranyije ko arambaza ati si ubundi wanca ngayo kugira ngo ujye unyandikira ibyo bikorwa byanjye ubyamamaze ndamwane rero niba ari inkuru imwe ushaka ko namamaza yagusaba amafaranga menshi ariko bibaye ibintu bihoraho hari ukuntu bigabanuka nuko namubwiye ati byabangahe ndamubwira oke noneho reka iyo ushaka ko urashaka nk'inshuro zingahe ati reka twafata nk'amezi abiri cyangwa atatu buri cyumweru ukagisohora inkuru ndamubwira buri cyumweru uzajya umpa ibihumbi ijana ni nayo mpamvu nimukurikirana neza niyo nayo mpamvu yari yitwaje bya bihumbi ijana ndamubwira noneho ibyo bihumbi ijana kubera ko ushaka video mu nkuru njyewe umpa ibyumweru bitatu ibihumbi magana atatu ngure kamera ngukorere ibintu byo ushaka kugira ngo njye mfata video nshyire mu nkuru nubwo bafata umunsi bafata yarambwiye ati reka njye kubikuza ndi kuri mobile money yari asigaye niyo nasigaye nicaye ku meza aho yasize ariko nabonaga atameze neza ameze nk'umuntu nazi yitaba telefoni buri kanya nibyo bamuhaye yanga kubinywa barabisubizayo ati ndaje reka mbikuze ati hari ikibazo arahaguruka gutyo ngo agiye kubikuza nibwo numvise abantu baza baramfata ngo uri muri aka ruswa ndababwira ese ndi aka ruswa dore poroforma ngiye hari ruswa itangirwa poroforma uyu mugabo dufitanye gahunda yo kumwamamariza ngenda umunyamakuru mfite ikinyamakuru ashaka kumwamamariza none se ni ruswa gute birabayobera ngira ngo ni nayo mpamvu wagiye muri ziriya nzego bagasanga wababeshye ntabasanze warababeshye niyo mpamvu ubu se bariya bafite ubwo bubasha bwo kugenzura icyaha bakabimenya ni abagenzacyaha niko kazi kabo basanze se mfite icyaha barandika gusa gutyo cyangwa nuko wabahaye amakuru ubabeshye poroforma se hari poroforma itangirwa ya fanta hari icyo gatekereza burya nyuma y'iminsi
se iyi ntuza wenda araza kubivugira nani nje watangiye mvuga ariko ndibaza ko sinigeze iriya retre kuko mwayibonye hari njewe maze kuzana n'abirobye ejo bundi ntago nahagusanze ndavuga ni njewe kugeza kuri uyu munota ibi bintu ntago nshaka kugira ngo ikomeze gukunguka gutya abagutegetse ngo utangire rwanda baragutegetse gutangire cyangwa ni wowe wibwiriye ndashaka kugira ngo tugende gake sibyo ibi sibyo ntabwo nshaka kugira ngo dukomeze twizenguke ukuri k'umuntu buri wese arakuza ahantu kuri yaba ari gatera ibyo twagiye kuvugana nabyo murimo mubaza ahangaha njye nashaka kugira ngo mbanze menye ngo mu byo twamaze twavuganye ntabwo ni gatera ntigeze mwemerera iyo fanta kuko nawe yari yanyisabye avuga ni uko niba ari ukwamamaza niyo proforma kuko bivuga buri muntu wese agira amahirwe y'ibyo arimo gukora ugasanga ntibiguhiriye cyangwa bikaguhira rero nagira ngo njye muri makeya nuko yaba ari inkuru ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane wenda n'inkuru ziza kwandikwaho nk'uko mwabivuga ko zaba zikurikira iyi ngiyi icy'ingenzi ni icyo twahereyeho tuvuga ngo ntabwo njyewe mu masezerano nari mfite naguhaye ibimenyetso byose nk'uko byari bikurikiranye ibindi aho biri kwandikwaho byose nuko bikurikiranye ntabwo njyewe inkuru zari zikurikiyeho ndumva muri make ari cyo navuga nasoreza ni icya nyuma nahita ngeje umunota umwe mwari mwavuganye yuko uzamwishyura ubu ngubu natangaza ibyo ndi byiza amasezerano azakomeza uzakomeza umwishyure kuko isezerano dufitanye no amasezerano ashobora kuba ekiri orare cyangwa se isi byose amasezerano yari ekiri veribare n'ibiti byose nabisobanuye neza uhereye ku ntambwe ya mbere wabwira ngo naho nkubwira ngo gikombe si nubwo kubwira ngo ni umunsi umwe nahaye aya makuru ari nabwira ati ndaje nsanze aha narabirutaga gake ntabwo iyi fanta uwo munsi akimara kohereza iyo donke umaze kumuhereza igihe ndakubwira ngo kumvuga neza aho washaka fanta si byo nyuma yaho njyewe ntabwo mwakomeje kugira ati donc hasi kugira ngo mukurikire ikibazo cyabaye mu nubwo iyo fanta itabonetse ntangira kwandika zitandukanye n'amakuru n'amahanga bivuze ngo rero se wenda ari nko watangiye uvuga ngo kwamamaza n'ibikorwa byanjye nibyo nagombaga gukora ngewe niko nabonye nagishije inama nyamukaba karasha kigezwa kwa Perezida Kagame abayishinjwa barimo Gatemberezi na Karuranga nabo bagafungwa hano Gatera aravuga ko hari itsinda ry'abakozi ba ADEPR baje kumureba bamuha amakuru ko Karasha nubwo bavuga ko itari gukora ariko ko iri gukora bo bakavuga ko ari ukubeshya irakora ahubwo bagatekinika ngo ajye avuga ko idakora kugira ngo babone uko bajya amafaranga ya ADEPR
hano ndashaka kubaza Gatera nyuma yo kwandika nyuma yo kwitsinda rije kukureba wagerageje kuvugana na Shingiro nuko biba bisaba ko uyu muntu yanditse umuntu ubantu bavuga wagarutse kubyerera kubyiye mbere ariko umaze kuvugana n'iri tsinda uburyo bwiza ariko nyuma yo kubona amakuru y'abandi bantu wakagombye kuba waramubajije ati se ibi bivugwa n'iri tsinda bimeze gute kuko kuko urumva gatse ubundi umuntu yandika inkuru kugira ngo aha makuru rubanda ubu muturaga somye inkuru akareba kuvuga itsinda ryaraje yego gatera wavuganye n'umuyobozi yego ariko hasigara akantu ko kwibaza ese Shingiro we arabivuga hiki kuko kugaruka ku makuru yari yaraguhaye mbere ntabwo biba bihagije nyine ubu iyo uza kukubaza oya iki cyifuzo cyo yaratanditse mu kirego bose numva iyo uza kuba waramubajije byavanaho ubujijo ahari nawe yari kuguha andi makuru atakagarutse avuga ati kuki yari gukomeza nyandikaho ni ya kera ntabwo ari ya nyuma yo kubona niyo ugomba kumubaza gate ugomba kumubaza kuko iyo ubonye amakuru mashyashya ugomba kubaza nyir'ubwite ariko wakagombye kongera ukamubaza uti ibi bakuvugaho nabyo kuki utabashije uwo yavugagaho ngo umaze utariho hari uko havuguye abantu runaka bakambwira gutya ibyo bambwiye nibyo cyangwa ntabwo kandi naramubajije ntabwo ari ikindi kintu gishya cyari kimwe ntabwo ari gishya ariko kuba abo bantu baje bakakubwira nicyo kirimo kuko afite ikibazo cy'inkuru uri kumwandikaho yego dusaba kurenganurwa yatubwiye ko ntacyo ashaka bitandukanye n'ibyo yanditse mu ibaruwa ibaruwa arasaba ariko genda ashingira ku kirego ibaruwa arasaba kurenganurwa ariko noneho gatera ikibazo bamaze kugira gatera ntabwo kandi n'umuntu azwi turaba yego bishobora gutuma